twongeye kubasuhuza mwese inshuti bakunzi ba radiyo Urumuri, namwe basomyi ba RECB Info. Tubaha ikaze muri iki kiganiro kandi turabifuriza ibihe byiza aho muri hose. Ntimujye kure rero, ikiganiro cy'uyu munsi nimwe twagiteguriye kandi turizera ko ibitekerezo bigiye kugitangwamo mushobora kubiheraho, namwe mukaba mwagira icyo mucyunganiraho cyangwa se mwagira icyo mukivugaho, kuko kuri ino mikoro ni mikoro uwo ari we wese ashobora kugiraho ijambo agatanga ibitekerezo tudashidikanya ko muba muganisha ku cyatuma u Rwanda n'umuryango nyarwanda wubakwa ukajya imbere kurushaho. Uyu munsi twagize amahirwe yo kongera kubona Pierre Munyaneza watuganirije ubushize, aho yatangiye nk'uko twabisobanuye, kandi kuko ibiganiro bibiri bya mbere agiye kutugezaho ni ibiganiro bizadufungurira inzira yo kugira ngo abantu babe basubiza amaso inyuma, barebe imvo n'imvano cyangwa inzitizi z'ibibazo igihugu cy'u Rwanda kirimo. Noneho nyuma yo kureba imvano, ni nabwo abantu bageraho bahera bashaka ibisubizo by'ibibazo biriho. Uyu munsi rero nk'uko yari yabitangiye ubushize, agiye gukomeza yongere adufashe mu bucukumbuzi yakoze kuri we, atubwire inzitizi abona zabayeho kuva kera kugeza uyu munsi, inzitizi zituma ibibazo n'imibanire y'abanyarwanda ku munsi wa none, nk'uko amateka yagiye abigaragaza, hagiye haba ibibazo bikomeye cyane by'ubwumvikane buke mu banyarwanda, umwiryane, aho abantu bageze n'aho bicana. Si ibya vuba, ni ibintu si ibya vuba gusa, ahubwo byatangiye kuva kera, nk'uko n'abashobora kuza kubiduhamo ingero. Ubwo rero aragenda atwereka mu by'ukuri impamvu nyayo. Kuri we arahera kera, aratanga ingero. N'iki mu by'ukuri ipfundo ryo kugira ngo abantu, navuga ko bose basangiye gupfa no gukira, basangiye igihugu, basangiye ubunyarwanda, ariko usange hato na hato bamwe bahigika abandi, bamwe barenganya abandi, bamwe bifuriza abandi gukenyuka, bamwe bica abandi. Nyamara tuzi twese ko isi turimo ni urugendo, ahubwo icyo twakabaye dukora ni ugufatanya tukubaka iyi si, tuyigira nziza, tukubaka igihugu twese tuba dukomokamo, kukigira cyiza kurushaho, buri wese n'uruhare rwe rwiza. Pierre Munyaneza tugiye kuganira, uri mu gihugu cy'Ububiligi. Rwose ntangiye ngushimira, ngusuhuza, ndizera ko uri amahoro aho ngaho mu Bubiligi. Mwaramutseho neza muri ndahano? Waramutse Pierre? Unyemerere ntangire suhuza abacikacumu y'amahano yiswe jenoside yakorewe abanyarwanda b'Abatutsi. Ndagusaba munyarwanda aho uri hose ngo iyo jenoside yakorewe abanyarwanda b'Abatutsi uyibumbate, kuko yambere indororwamo yo kongera kubona ibibi byakorewe buri munyarwanda wese, umunyarwanda wese
reka mvuge mu mvugo bakunze, umunyarwanda wese, umuhutu, umututsi, umutwa, umunyarwanda wese, umwega, umunyiginya, umukono, umugesera, umusindi, umugesera, umubanda, n'abandi. Akarere kose jenoside yakorewe abanyarwanda b'abatutsi ni jenoside yakorewe Munyaneza w'umunyarwanda, kuko umunyarwanda uwo ari we wese, yaba umuhutu ni umututsi, yaba umututsi ni umuhutu. Munyaneza ubibabwira, ndi umuhutu gusa, kuko ariko amategeko y'u Rwanda yabitegetse ko iso wemewe ari we ubwoko, ariko byaba ari akaga kuri Munyaneza yibagiwe cyangwa akibagiza imiryango myinshi akomokamo y'imfura z'abatutsi. Ntabwo nakwibagirwa umuryango yanjye y'abagesera b'abatutsi, ntabwo nakwibagirwa imiryango wanjye w'ababanda b'abatutsi, ntabwo nakwibagirwa umuryango wanjye w'abatsobe nkomokamo b'abatutsi, ntabwo nakwibagirwa nako imiryango yanjye sinayivuga, kuko iki kiganiro atari ku muryango wanjye. Bambabarije aho bari, ariko njyewe sinzabyibagirwa. Kutubaha jenoside yakorewe abatutsi, naba ari uwa mbere Munyaneza uba ufashe inkota nkasogota nyogokuru Nyirangendo wandeze imyaka hafi 20, sinzabikora. Niyo mpamvu wenda habi yambereye ubwanjye n'indorerwamo hashize imyaka 2 gusa mvuye mu icuraburindi ya jenoside yakorewe abatutsi, ariko ikaba ari ishami y'ishami rya jenoside yakorewe abanyarwanda bose kuva na kera kose, yatangiye kugwa imyaka n'imyaka. Iyo jenoside niyo nita jenoside kimungu, jenoside kimungu yakorewe buri munyarwanda wese. Mumbabarire nabuze izina naryita mu gifaransa nako mu Kinyarwanda, ariko mvuze mu Kinyarwanda mu Gifaransa nibyo nise jenoside physico-psychique. Génocide physico-psychique et familialo-socialo-économique. Génocide physico-psychique, familial, social, économique, voire environnemental.
reka ngerageze kugenekereza mu Kinyarwanda. Uyu munsi dufite abacikacumu ba jenoside physico-psychique. Ni ukuvuga ngo hari abantu bakomeretse yahinduye nubwo bariho ariko bahinamye amaguru, bahinamye amaboko, bahinamye umutwe, ugasanga ni ibigarasha, ugasanga nawe atakimenya uwo ari we. Na mbere yuko jenoside yakorewe abatutsi kandi ikemerwa n'amahanga yose iba muri 1994, s'il-vous-plaît, ndaguha urugero. Umwana akarangiza ari uwa mbere, akarangiza primaire, amashuri abanza ari uwa mbere muri komine, ariko bajya kumanika izina rye ntirigaragara, agataha agaceceka. Babandi noneho reka ngo ibyambayeho ndangiza mu by'Imana muri scientifique, hari abana, hari n'umwe baherutse kugira ministre muri iyi minsi, barangije n'abambere mu mibare, mu buhanga, ari abambere. Nanjye uvugira hangaha ntabwo nabageraga no munsi y'ibirenge byabo, ariko reka nkumenere ibanga rimwe. Abo bana buruse z'abagomba kujya mu Bubiligi zikaza ntizibahereho, buruse zo kuza z'abagomba kujya muri Amerika zikaza ntizibahereho, kugeza igihe hari na buruse yo kujya mu mahanga yaje bayiha umwana wa wundi wari umuswa kuturusha utari wabonye na diplome. Babwira Directeur Alvarus bitaga Kigori ngo nyakubahwa Directeur, abantu baza bifite amapete, abandi bavuga ngo na Directeur General bakomeye, ngo nashyiraho kashe k'umwana yabonye diplome. Aravuga ati ntibishoboka. Noneho reka nguhe urugero ushaka kukubwira. Uwo mwana n'abo bana ntibagenda. Ubwanjye ubundi nkora i Butare, hari projet iri mu Rwanda y'umuryango runaka ntashaka kuvuga mu izina kuko n'uyu munsi urahari. Basabye kujya ngenda nkarambagiza abana b'abanyabwenge ariko bize ibintu bijyanye n'ubuganga, bize ibintu bijyanye na agronomy, ubuhinzi, ibintu bijyanye na economy, ubukungu. Nuko rimwe za kurambagiza umwana w'umukobwa mwiza rwose wari warize ibintu by'ubuganga, afite n'amanota meza kuko kubyiga ariko ntugiyemo amanota sinakwaye ntawe nagufataga. Yari afite amanota arenga 70 kandi afitiye imyaka 5 y'akazi. Akadosiye kari nkajyana aho ngaho, bashakaga umuntu w'umuganga, nkagezayo ndakerekana bati umuntu tuzamufata. Inama iraterana, bansubiza nimugoroba ngo wa muntu uri twamufashe ngo kubera ku bwoko bwe afite utabonye, ubwoko bwe afite ntabonye, ntibyakwemera ko yakora ku kazi. Ni none se uwo mwashize muri uwo mwanya n'ubushi? Reka nisekereje abanyarwanda bumva aho ikimungu cyatugejeje. Akazi kagomba gukorwa n'umuganga
bagahaye umukobwa wundi ufite diplome y'ubwarimu, ariko ubushobozi bwe ntabwo bwabaye ubuganga n'ubwoko yari afite muri icyo gihe. Reka ndekere aho ngaho. Ndashimira jenoside yakorewe abatutsi yuko ngewe nayibyajemo indorerwamo yo kubona ibyambayeho bibi, ibyambere byabaye ku bandi bibi, ariko ikirutaho nayivanyemo kongera kuba munyaneza. Nta myaka 2 Munyaneza wari waragizwe umutakara w'ikimungu, yibohotoye iyo ngoma agasezerera ikimungu mu mutima we. Maze kugisezera mu mutima wanjye, navuze ko bitahagarira aho ngaho, ngomba gufatanya n'umunyarwanda uwo ari we wese icyo kimungu kiturimo kikava muri twe, kikava no mu gihugu cyacu, maze tugasubizwa u Rwanda rwacu. Nubwo buhamya nashaka kubaha, nyuma y'ubwo buhamya nashatse kuganira nawe munyarwanda unyumva, nawe munyarwanda uzanyumva, ikintu gikomeye cyane ni wowe ubwirwa, kandi ndakubwira ndi umucikacumu w'icyo kimungu. Ikimungu ni kanseri, ikimungu gishobora kuvurwa, kandi umuti uri muri twe. Uyu munsi ikiganiro nifuje kugirana nawe ngo ikimungu, umutwe wacyo nifuje kuvuga ngo ikimungu cyadutuje Mana u Rwanda, cyadutuje Mana Bunyarwanda, cyadutuje Mana Mwami. Twambura u Rwanda, ubunyarwanda. Nagira ngo mbwire ko ubunyarwanda wabahawe n'Imana. U Rwanda ni urw'Imana, kandi Imana niyo inaduha abatwara. Noneho bamaze kurusimbuza, kimaze kwirukana Imana ku ngoma, cyaruhinduye, cyaduhaye Mwami Rwanda, Mwami Bunyarwanda, Mwami Imana. Umwami cyaduhaye, uwo mwami yigize u Rwanda. Umwami ukomoka ku kimungu yihindura ubunyarwanda. Umwami ukomoka ku kimungu yigira Imana. Icyo ni cyo kintu cya mbere tugomba kumenya. Ndagira ngo bibutse abanyarwanda inkiko fatizo z'u Rwanda, inkiko fatizo z'u Rwanda rw'Imana ni inkiko 3. Maze kubasobanura ko u Rwanda waruhawe n'Imana. Imana yaremye Ubufaransa, Imana irema Amerika, Imana irema Uburusiya, Imana irema Burundi, Imana irema Kongo, ariko Imana yaremye u Rwanda. Kandi imaze kurema urwo Rwanda, abantu yaruhaye ntiyigeze iruha umuntu umwe, yaruhaye abanyarwanda. Nicyo gituma nibyo rise ngo Mana Bunyarwanda, abanyarwanda. Ahangaha noneho reka ngo ubuhamya bwanjye ubushize nabasobanuriraga ko
nagusobanuriraga ko hari amoko uhabwa na so wemewe n'amategeko y'u Rwanda tugenderaho kugeza n'uyu munsi. Hari amoko atatu. Nakubwiye ko iso data yampaye izina Munyaneza. Ejo bundi Kimungu cyari cyaratwaye hashize imyaka 2 ndisubiranye. Ariko yampaye ubuhutu, ubusingi, ndetse ayongeraho n'ubunyenduka kuko ariho navukiye. Ariko hari akabanga ntakubwiye ubushize, nuko ayo moko yampaye hashize imyaka 2. Ndi umusaza ariko hashize imyaka 2 gusa. Noneho ayo mako nyagiza yanjye bishaka kuvuga ngo Munyaneza uyu munsi ntabwo ari yitwa Munyaneza kuko se yabimwise, ntabwo yitwa umuhutu kuko se yabimuhaye, ntabwo ari umusini kuko yabigizwe na se, ntabwo ari umunyenduka kuko yabigizwe na se. Ahubwo imyaka 2 ishize niho ayo moko yahindutse ayanjye. Imana y'u Rwanda yambwiye ngo Munyaneza ayo moko ni nanjye wayaguhaye. Narayaguhaye. Bishaka kuvuga ngo hari igihe umubyeyi ashobora kuguha umurage mubi, wamara gukura uwo murage ukawanga. Ariko utawanze igihe umaze gukura uhindura uwawe. Kuva icyo gihe ukaba ubaye uwawe nawe, ahubwo bikazatuma ubiraga umwana wawe. Niba data yarampaye umurage mubi, ikigaragaza ko nkuze nuko uwo murage nawanga. Nkashaka undi, Imana y'u Rwanda ikaguha undi ukazawuraga abana bawe. Icyo nicyo shimira. Umututsi niyumve yuko yishimira kuba ari umututsi kuko yabigizwe n'Imana. Umuhutu ahari niyishimire ko umuhutu kuko yabigizwe n'Imana. Umutwa ahari abyishimire kuko yabigizwe n'Imana. Kandi giturutse mu Mana y'u Rwanda aba ari cyiza. Mu kuboko kw'Imana y'u Rwanda haba mwigiza gusa. Giye gutandukanya icyo kiba niko kaga ku Rwanda. Nuko Kimungu kimaze kwigira Imana y'u Rwanda cyagiye gikoresha amagambo Imana nayikoresha. Kandi nibyo koko iyo kitabikoresha imvugo y'Imana y'u Rwanda ntabwo twari kugikurikira. Iyambure ubumungu ariko ugumane ubuhutu bwawe. Iyambure ubumungu ariko ugumane ubunyenduga bwawe. Iyambure ubumungu ariko ugumane ubututsi bwawe. Nicyo kintu gikomeye. Uwumva kuri we bifitiye agaciro Imana y'u Rwanda kandi bihesha agaciro Imana y'u Rwanda kandi gihesha agaciro Imana y'u Rwanda kigahesha agaciro umunyarwanda wese. Haleluya. Ntabwo mu Mana y'u Rwanda hashibutse abahutu, abatwa, abatutsi. Mu Mana y'u Rwanda hashibutse abayenduga, abakiga, abanyakiyaga, abashi. Kuko hashibutse ibindi bihugu. Icyo ni ijambo nagira ngo nkubwire. Noneho rero Ikimungu rero cyatugiriye nabi. Cyakoresheje umuco w'Abanyarwanda. Kiyambitse umuco w'Abanyarwanda. Kiyambitse ururimi rwacu. Kiyambitse ubwami bwacu. Noneho kikiyubakira urundi Rwanda ariko turimo. Tuvuyemo tumaze mu gihe kirekire imyaka n'imyaka. Kuko hari abantu bibwira ko u Rwanda ruhari uyu munsi. Bamwe turaza kubigarukaho ngo rwatangiye muri 59.
hari abanyarwanda b'abahanga batubwira ngo ingoma y'ikimungu yatangiye muri 59 irangira muri 94 ibishoboka byo n'uburenganzira bwabo abo ngabo u Rwanda rw'ikimungu rwatangiye kera ikibirugaragaza ni kishi mwumvise ko u Rwanda rw'Imana none u Rwanda rwabaye ikimungu mana mwami Rwanda umuntu ikimungu cyaravuze ngo u Rwanda ni urwanjye ikimungu kiravuga ngo ubunyarwanda ni njyewe uvuga umunyarwanda wagomba kuba ari we. Pierre Munyaneza rwose turagukurikiye neza. None ndumva rwose ugeze aho ugiye gusobanura ibintu ariko nkubwire ko tugeze nko mu kiganiro hagati ufite iminota 30 rwose kugira ngo noneho ugende unyura mu bihuko byagiye bisimburana utwereka icyo kimungu uvuga izo nzitizi mu by'ukuri kugira ngo wenda tworoshye urubyiruko rwumve neza n'inzitizi igihugu cyagize abanyarwanda bahuye nazo zigenda rwose uzitwereka ariko iyo minota 30 niyo wakoresha kugira ngo ize gushira wamaze rwose kudusobanurira icyo waduteguriye wakwikomereza nkwiseguyeho kuba nari nkurogoye. Murakoze cyane. Ubwo ikimungu kitumungu uyu munsi cyaturutse kera cyatangiye cyita ubwami tutsi nyiginya. Ubwo bwami tutsi runyiginya bwari bwubatse ku nkike 3 zikomeye cyane kandi nakunda rwose iyo ikimungu itazimunga u Rwanda babaza nibwira ko baranditse mu mateka y'isi yuko ariho demokarasi ituruka dore ko izo nkiki zari zo bato umwana hari inkiki ya mbere inkiki cyangwa se ikindi gishushanyo cyabwira abanyarwanda ni igishushanyo cy'amashyiga 3. Inkiki ya mbere y'urwo Rwanda batwubakiye yari umwami ndetse ku buryo bemeraga biriya rwose ko Imana ari itanga umwami ubwami butangwa n'Imana y'inyarwanda. Niyo mpamvu bavuga ko umwami yavukanye imbuto nk'uko nayo basobanuye mu gihe gishize ntabwo ko iyo wagirwa Imana y'u Rwanda yakugiraga umwami ikakwemera kukuragiza u Rwanda ubumana bwayo bwarazaga bugatura muri wowe hanyuma ntubukibonamo y'amoko. Indi nkiki ya kabiri bagize nakunze kandi abantu mwumva ukuntu u Rwanda rwazo Imana yadukundaga yari inkiki bita umwamikazi ariyo akabura ntikaboneke k'umunyarwanda Rwanda. Umwamikazi nawe kubera ko yabaga yaratowe n'Imana ibyo yari ariho mbere atari umwamikazi byaribagiranaga byose agahinduka akabura ntikaboneke k'umunyarwanda wese. Aho uri kunyuma muri dani umwami yamaraga gutorwa Imana ikamutora ubumana bwayo bwaturaga muri we akaba umukuru na se w'umunyarwanda Rwanda. Umwamikazi nawe akaba ari inkiki ya kabiri akaba akabura ntikaboneke k'umunyarwanda Rwanda. Inkiki ya gatatu rero inkiki ya gatatu yari igizwe n'umuntu witwa umwiru Rugatu umwiru agategeka iyo abandi biru bandi ariko inkiki ya gatatu uwo umwiru Imana yatoranyije niwe Imana yanyuzagaho amagambo ibyo ishaka uko u Rwanda yaremye ruba. Mu gifaransa nibyo navuze ngo umwiru c'est Dieu qui parle ou je vous parle de la part de Dieu.
ukuvuga ngo niwe karakanwa k'Imana n'abakurambere. Ariko nyaki ikimu cyaje kwibasira izo nkuta, ayo mashyiga atatu. Ndetse kubera ko wampaye agahe gatoya, inkiki y'ubwiru, ikindi navugaga nibagiye gatoya cy'ingirakamaro, nuko muri uwo muryango nta muntu Imana yatoraga umwami mu muryango uyu n'uyu, ariwo bise umuryango w'abanyiginya, igatora umwamikazi mu yindi miryango yari yarashyingiranye n'abantu. Ni ukuvuga ngo hari imiryango igenewe gutanga umwamikazi nyinshi, hakaba hari umuryango umwe ukeneye gutanga umwami. Ikindi cya gatatu, hakaba hari undi muryango ikomokamo umwiru. Bishaka kuvuga ngo ntabwo bakomokaga mu kazu kamwe. Ikindi cya gatatu, igitangaje muri iyo ntuza, ni uko umwami atabigirwaga n'abo mu rugo rw'iwabo, umwamikazi ntabigirwe n'abo mu rugo rw'iwabo. Ababikoraga n'iriya rwego, n'iriya nkike y'abari bashinzwe kumenya amabanga y'Imana n'abakurambere, bavuga bati u Rwanda rwacu rwayoborwa nande. Ariko izo nkike eshatu Kimungu yaje kuzikubita hasi, biheraga kuri Gahindiro. Niho inkike y'abiru, babandi bafite amabanga y'Imana n'abakurambere, yatangiye gusenyuka. Noneho yikubita hasi kuri Kigeli Rwabugiri. Kigeli Rwabugiri niwe wa mbere mu bana b'u Rwanda wishe nyina. Niwe wa mbere washyizeho abamusimbura, abiru batabifitemo uruhare, yaba umwamikazi yaba umwami. Ibyo ngibyo aba ari uwa mbere ubikanatse. Inkingi ziba zikubise hasi ukoze eshatu. Izo nkingi eshatu ziba zikubise hasi. Noneho nyuma ya Rwabugiri, Imana y'u Rwanda ntiyari gitanga ubutegetsi. Ikimungu cyaravuze ngo bya bindi mwavuga byo kuba ngo ubutegetsi buturuka ku Mana, umwamikazi abigizwe n'Imana, umwami aba abigizwe n'Imana, umwira abigizwe n'Imana. Byararangiye, hatangira kuzana ubundi buryo twigishije, byazanye mu Rwanda, byazanye ubwami butangwa n'imbunda. Ubwami butangwa bw'imbunda, ubwa hafi butangira ku Rutunshu. Rutunshu n'ejo bundi mu kwezi kwa 12 kwa 11 1896, imbunda. Hakozwe ikintu nacyo kitigeze kiba mu mateka y'u Rwanda. Navuze ko mu mateka y'u Rwanda nta gihe, ntabwo umwami yari yarigeze yica akabura ntikaboneke nyina w'umwami na nyina w'u Rwanda. Kuko akanjogera Irutushu, umwamikazi yiciye umwami Rutarimuko. Ntabwo dufite igihe kwabitindaho. Arangije aramwica, yica abana be, yica na Rangira, le prince Rangira wari wararazwe ingoma. Kuva ku Rucunshu kugeza uyu munsi
u Rwanda turi mu rwego rw'ingoma z'ubutegetsi z'ubwami butangwa n'imbunda. Hanyuma ejo bundi muri 31 ikimungu gikoresha Musenyeri Classe wari ufite imbunda. Abazungu baraza bafite imbunda zitari imiheto n'imyambi, bavanaho Musinga tureba twese, bamuhindura impunzi. 31 ni amateka akomeye cyane, kuko niwe ikimungu cyavuze ngo noneho sishobora nzakoresha n'abanyamahanga. Kuva muri 31 nta muntu ushobora kujya ku butegetsi bw'ikibugu mu Rwanda abazungu batabigizemo uruhare. Nibwo kudeta tugira ngo yari ya nyuma, haba kudeta ya Mwima yabaye muri 59. Umwami Mutara Rudahigwa amaze kwitaba Imana mu buryo na n'uyu munsi byatubereye urujijo. Byatubereye ijijo kuko abari bamwegereye baratubwira bati n'abazungu bamuroze. Abazungu nabo bamaze kwandika ibitabo muri iyi minsi bavuga ngo abibwami batubujije kureba dukoresheje ubuhanga bw'ibyuma byacu impamvu yamwitse. Ariko ibyo sinditinda, badushyiriraho nyakubahwa Kigeli Ndahindurwa wari ufite imyaka mikeya, utari warigeze anategeka ubundi. Hanyuma iyo kudeta bakoreye abazungu bwa mbere, abandi abazungu n'abarayikora bakoresheje Colonel Juste. Araza igira umwaka. Murazi uruhare yakoze, ahindura impunzi. Kigeli Ndahindurwa wakabiye ingoma, ikimungu cyakoresheje umuzungu amuhindura amuca mu gihugu cye. Muri 59 nyuma y'amarorerwa menshi yabaye kuko wamwiyutsi wihute, niyo yabyaye kudeta y'Igitarama. Kudeta y'Igitarama yabaye harabambwira bati se imbunda bakoresheje n'izihe? Hari imbunda yuko ababirigi babemereye ko batazakoresha imbunda zabo babibaruza. Ariko hari indi mbunda yavutse, ni imbunda yitwa ngo ubwinshi ni demokarasi ishingiye ku bwinshi bw'amoko. Bishaka kuvuga ngo kuko Imana yagennye ko abahutu babe ari bo benshi mu Rwanda, kandi bakaba ari benshi bakoresheje nanone cya kintu cyo kuvuga ngo ubwoko butangwa na base. Ngo noneho ya Mana y'ikimungu ngo iravuze ngo ubwo abahutu ari bo benshi ngo niwe bagomba gutanga umwami. Ngo muri Repubulika ngo ubwami butangwa n'iki? Na demokarasi y'amoko y'ubwoko bwinshi. Ngiki kintu ikimungu cyazanye, aho kumva ko ubwami buturuka ku Mana, none uruze buturuka he? Mu bwinshi bw'amoko. Kandi ayo moko cyayahaye iyi nivugo. Niko ibintu byagenze. Iyo ntuziraza ubwo butegetsi. Imbunda ya kabiri aza. Imbunda ya kabiri yibutsa abantu ikimungu cyashyizeho Repubulika ya Hutu, kuko Repubulika iriho. Ariko ikibazo ni uburyo ikimungu navuye ko ubuhanga bwacyo gihindura amazina, kandi cyo kidahinduka.
uburozi bw'ikimungu bugenda bukura uko imyaka ikura, kandi uburozi bw'ikimungu abanyarwanda baburya batazi ko no kurya uburozi bwayo kuko cyo gihindura ambaraje. Pierre Munyaneza, mbere y'uko ukomeza, ikimungu usobanura turi kugerageza kumva icyo uvuga. Ese byaba ari n'icyo twakwita nk'ubutegetsi bubi? Nibyo waba ushaka kwita ikimungu? Tubifashe nk'ubutegetsi butayobora neza, byaba ari nk'ibyo? Byaba ari nk'ibyo, ariko aha akantu ukwiye kongeraho ni ubutegetsi bubi bwambara umwenda mwiza. Uwo mwenda mwiza ushobora kuba witwa repubulika, ushobora kuba wita ubwami, ushobora kuba witwa demokarasi. Ni umwenda mwiza, ni umwenda, ni uvuga ngo ni ubutegetsi ubwabyo bubi, ariko bukambara umwenda mwiza. Imvugo zabo usanga ari umwenda mwiza. Muri ndahabi imvugo zabo uzazibona muri amashyaka bandika, muri za stati z'amashyaka zabo bandika batari bagera ku butegetsi. Ngicyo kintu bita ikimungu, nuko na wa wundi wanditse amashyaka akandika amategeko ya constitution, akandika uburyo u Rwanda ruzagenda, akatubwira impamvu arimo gufata imbunda n'iki yo kurwana kugira ngo atubohore ikimungu, nawe yagezeyo ikimungu kimujya mu mutima we, kigafatwa n'ubwonko bwe, ariko kikamubwira ngo mu gihe tugezeho uyu mwenda nigaragaje mbisha, nyemerera nkwinjiremo, noneho wiyambike repubulika, wiyambike amashyaka menshi, wiyambike ibintu byose, ariko ibyo ni imyenda igaragarira abantu. Icyo ni cyica abanyarwanda, kuko ku banyamahanga bigaragara ko dufite demokarasi, ndetse na rimwe kubera ko ikindi cya kabiri gice ubwo butegetsi bw'ikimungu bugaba bushingiye guca amacakubiri mu banyarwanda, bamwe babwibonamo bukabuhuma. Iyo umaze kubwibonamo ko ubwawe ntabwo ubona ikimungu cya mugenzi wawe ko aho kiri, ariko ukibagirwa yuko inkoni ikubise mu cyeba uyirenza urugo. Pierre Munyaneza, urakoze cyane rwose kudusobanurira iryo jambo ikimungu, kugira ngo cyane cyane wabashidikanya kucyo ushaka kuvuga kirumvikanye. Wakomeza rwose, wakomeza ukatwereka rero ukwikimungu, no kuvuga icyo wise nyine ubutegetsi bubi ariko bwiyambika isura nziza. Ni nko kwambara umwenda usa neza ariko imbere hahishemo ibindi. Wakomeza kugira ngo noneho tugere no ku minsi ya none, twumve uko bintu bihagaze, kuko uri kugenda rwose uza wegera ibintu turimo. Wakomeza rwose kuko nashaka kuvuga ko kugeza twari tumaze kubona ko habayeho inkike eshatu, izindi zikabigira, noneho hakimika inkike, uburyo ikimungu noneho gisigaye kigera ku butegetsi kikakoresha imbunda. Izo mbunda zikaba ari iz'amasasu, cyangwa se zikaba ari imbunda zishingiye ngo kuki kise demokarasi ishingiye ku bwinshi bw'amoko, nkaho ubuke bw'amoko bishaka ko bugomba gupfobya ubunyarwanda bw'abandi. Ariko icyo nashaka kugaragaza ikintu gitandukanye kiriya kimungu cy'imbunda, kwerekanye ko cyakoresheje na Kiliziya Gatolika. Kandi kuva ikintu rero, kuva kuri icyo gihe ikimbunda mu kimbunda cyaza kikitwa ubwami, kikitwa repubulika, mbunda repubulika isimbuye mbunda ubwami. Iki kigaragaza ni kimwe, nuko ya mashyiga yari atatu yavuyeho, hasigaye hari ishyiga rimwe, ni umwami. Umwami ni u Rwanda, umwami ni abanyarwanda. Umwami umunyarwanda ari kugize uyu munsi hari abanyarwanda babiri, hari abanyarwanda b'abayoboke
n'abanyarwanda b'inyangarwanda. Ngayo ibice bibiri byaje muri iki gihe, n'abanyarwanda b'abayoboke n'abanyarwanda b'inyangarwanda. Noneho rero ikindi kigaragaza izo ngoma zashinze ikintu cyitwa inama nyamamazamwami. Inama nyamamazamwami nibyo MDR Parmehutu yazanye, yitwa ngo kongere ya MDR Parmehutu. Ngewe nyita inama nyamamazamwami y'umwami Kayibanda. Noneho MRND ituzane nayo ikintu nk'icyo. Abantu bakava hose i Burayi, bakava mu isi yose bakakijyamo, bakirwa baramya bagira gute. Ni inama nyamamazamwami y'umwami Habyarimana. Uyu munsi hari indi nanone imaze kurangiza iki gihe, nayo ni inama nyamamazamwami y'umwami Kagame. Aho n'ikintu abantu bagomba kumva, ikintu kibigaragaza. Reka dufatire kuri za nyuma da. Speaker uwavugaga amagambo, uyobora umuvuzi w'amagambo yavuga ngo buri teka umuntu agahaguruka agiye kubaza ikibazo agatangira kujya kubaha perezida, igisubizo yagitanga ati nyakubahwa perezida. Urabyo ati nyakubahwa perezida, uvuze igisubizo igitekerezo nyakubahwa perezida, nyakubahwa perezida. Nicyo kikira ntabwo bavugaga. Hari inama zikomeye mpuzamahanga zibera mu gihugu cyacu, tukwiriye kubyishimira ko tugeze kuri iyo ntego. Ariko nta nama na zimwe njya numva zikorwa na hano mu gihugu cyacu zivuga ngo nyakubahwa perezida, nyakubahwa perezida. Abantu barahura. Ikindi cyantangaje kuri iyo nama ya nyakubahwa perezida ni inama yitwa nyakubahwa perezida. Ni uburyo speaker uyoboye inama yavuga ngo mubaze ibi, ariko ngo ibibazo byanyu mugarisha aha. Yaba si inama ngo mubaze. Sinzi niba mubaze. Icyo kora nyigeze babwira aho kandi mushimira, ababwira ngo musubize gutya. Ibyo rero nibyo nize inama nyamamazamwami. Nk'uko wabigereranya ibyino byitwa imurikagurisha, ntabwo babyita imurikagurishwa, kuko mu imurikagurishwa bazana ibintu byinshi. Bazana ibintu byinshi. Hariya icyo bari bazanye ni kimwe, ni umwami. None Pierre Munyaneza, nyemerera nguce mu ijambo gato nkubaze, biraba binadufasha kugana ku iherezo. Wadusobanurira iby'ikimungu aho werekana ko ari ubutegetsi bubi ariko bwambara umwambaro wo kugira ngo bwereke abo bayoboye yuko babashakira ineza, babashakira icyabateza imbere, ko ari ubutegetsi bugamije kugira ngo bwubake igihugu. Uwo nguwo akaba ari wo mwambaro, ariko ikimungu kikaba ko mu by'ukuri ari ubutegetsi bubi. Ariko nagira ngo rero udusobanurire, uzi ko bikunze kuvugwa ko ubundi burya abaturage, abenegihugu, abasangiye igihugu, burya nubwo baba bayobowe, ariko burya bashobora kwemera cyangwa ntibemere kuyoborwa mu buryo butari bwiza. Ni ukuvuga ko mu bihugu byose, haba ibya Afurika, haba iby'Uburayi, haba muri Amerika, haba n'ahandi, twagiye tubona abaturage bahaguruka bakavuga bati oya, ubu buryo mutuyoboye ntabwo ari byo. Impamvu babikora gutyo ni uko baba bazi yuko abategetsi babahagarariye. Mu gihugu nk'u Rwanda, kuko aricyo turi kuvugaho, ni igihugu kirimo abantu bajijutse, ni igihugu kirimo abantu bize, yewe n'abatarageze mu ishuri burya ntabwo ari injiji,
kuko kutagera mu ishuri ntibivuga yuko umuntu atagira ubwenge. Umuntu ashobora kuba atarageze mu ishuri ariko akaba afite ubwenge, akaba ashobora kubona yuko ayobowe neza cyangwa nabi, akaba azi yuko afite uburenganzira kandi ko ubwo burenganzira ashobora kubuharanira, akaba atarageze mu ishuri ariko akaba azi yuko afite ijambo ku bimukorerwa, ku buyobozi, ku butegetsi. None nagira ngo ahubwo dusobanurire by'icyo kimungu ubona nk'ubutegetsi bubi, nk'ubutegetsi bubeshya abo buyoboye yuko buri kubaka igihugu, buri gukorera abaturage, ariko mu by'ukuri atari ko bimeze. Nicyo wise nyine ikimungu. Udusobanurire ukuntu byaba byaramaze ibyo bisekuru byose, kuko wahereye kera rwose. Ni kuki abanyarwanda n'ukuntu tuzi bazi ubwenge, n'ukuntu tuzi ari abantu bifitemo bwa bupfura, ni ukuvuga wa muntu utemera kuba yahemuka, yahemukirwa, yarenzaho, yahumiriza ku bibi bikorwa, kubundi abanyarwanda umutima wabo ari uko nguko tuwuzi. Ni kuki ibintu byamara imyaka n'imyaka abantu babona yuko ubutegetsi butabereye igihugu cyiza nk'u Rwanda, ariko ibihe bigahora bisimburana, ukaba unasobanuye yuko kugeza na n'ubu ariko bimeze? Kubera iki abanyarwanda n'ubwenge bafite, n'imbaraga bafite, n'ubushishozi bafite, bakomeza bakarebera nyine ubwo butegetsi, kandi mu by'ukuri ubutegetsi bwakabaye ari bo bukorera kandi babufiteho n'ijambo, kandi tuzi neza yuko burya abaturage babishatse banahindura ubutegetsi bagashyiraho ababayobora neza. Kuki bimeze gutyo imyaka n'imyaka? Pierre Munyaneza. Ndagusubiza nyakubahwa muri ndahabiri. Icya mbere cyo nabanje kukubwira, ikimungu ikintu cyakoze ni uko cyambuye abanyarwanda u Rwanda, kikabambura ubunyarwanda. Noneho kimaze kubambura u Rwanda, cyabagize abacakara. Akazi k'abacakara nibyo abandi bahisemo ngo abagererwa. U Rwanda ntabwo rukiri u Rwanda butaka. Noneho reka mbivuge neza, u Rwanda butaka ni ubukonje bw'umuheto w'imbunda uwo ari we wese, ni ubukonje bw'umuheto wa perezida cyangwa umwami. Ikimungu cyashyize muri uwo mwanya. Ubushize bamwitaga umwami, ubu ngubu bamwita perezida. Noneho gikoresheje iyo mbunda kibambura ubutaka. Niyo mpamvu uyu munsi nta munyarwanda n'umwe ukigira n'ubutaka, byararangiye. Icya kabiri, kibambura ubunyarwanda. Nakubwiye ni ikimungu ndetse ngikundira, reka nyikubwire kuko cyambaye mu gihe kirekire. Gikoresha umuco, kihisha mu muco, kikakubwira ngo iyo umuntu amaze gufata ubutaka aguhindura iki? Umugererwa. Iyo umuntu amaze gufata inka zawe aguhindura iki? Umugaragu. Uyu munsi nta ubunyarwanda, ikintu kimaze gufata ubutaka cyahise gifata ubunyarwanda, gihita gikoloniza, gifata umuco nyarwanda kirawukoresha, ariko kiwukoresha mu nyungu ze. Na n'uyu munsi muri repubulika, reka mbikubwire nenda, bakoresha amategeko yanditse. Ikimungu gisigaye gikoresha amategeko yanditse. Ikiza cyacyo, ikimungu niryo tegeko. Kikaba umucamanza, kikaba umudepite, kikaba umunyedini, kikaba umujurnaliste, kikaba sosiyete sivile, kikaba umusirikare, kikaba umucuruzi. Ikimungu ni byose. Ntushobora gucuruza utemeye. Nta mucuruzi ubaho
haba abakozi b'abacuruzi b'ikimungu n'abanyamadini bakiriho. Hari abakozi b'ikimungu b'abanyamadini kuva ku mwepiskopi kugera ku hasi. None se murinda hano y'ikimungu kimaze kukwaka Imana, ikimungu kikakwaka ubunyarwanda n'umuco wabwo, kikawukoresha ku bunyugu zabyo. Kuko ikimungu wagira ngo kimeze nk'Imana, cyo gikoresha kibabwira mu rurimi mwumva, kibabwira mu Kinyarwanda, kibabwira mu muco, bikubwira ngo ugomba kubaha umuco. Nakubwiye ko abashyiga ni 3. Tugiye hasi tutagiye no mu rwego rw'ubutegetsi, urugo hari umutware w'urugo, umutima w'urugo ni umugore, inyungu z'urugo ari wo muryango n'abana. Ku butaka, u Rwanda ni ubutaka, u Rwanda ni ubutaka mu isambu ya data kabukinyamukera. Ariko Pierre Munyaneza, aho wari ukomoje yuko ikimungu cyaba cyarageze naho cyaka abanyarwanda Imana yabo, nibyo koko nk'idini rya gakondo rifite uko ryahigitswe, noneho risimbuzwa idini ryaje cyangwa amadini yaje aturuka hanze. Ibyo koko ni ibintu bigaragarira buri wese. Ariko hejuru y'ibyo nta mpamvu yari gutuma ubutegetsi cyangwa abategetsi bayoboye u Rwanda uko basimburanye kuva ku ngoma ya cyami, nta cyagombaga kubabuza ko abanyarwanda bamererwa neza, bagira uburenganzira, bagira ukureshya imbere y'amategeko no kureshya ku burenganzira buri munyarwanda akwiye ku gihugu cye. Ubwo washaka kuvuga yuko rwose byagirwa urwitwazo kuba iyo dini gakondo yarasimbujwe idini yaje iva mu mahanga? Ibyo birahagije kugira ngo koko ubutegetsi bubi buhabwe igisobanuro cyangwa bubonerwe urwitwazo mbere yuko tuza kugera mu bihe by'ubu? Nakubwiye ko ikimungu cyatse abanyarwanda Imana, kuko n'abiru aribo bari basigaye, aribo Mana igaragara, aribo bavuga ngo ndababwira iby'Imana yavuze n'abakurambere bavuze. Iyo nkike y'abiru bari bahagarariye ntuza, ni ukuvuga ngo aho ikimungu cyageze n'abitwikiriye ko bakorera Imana barayita, bagasigara bakoresha ijambo ry'Imana bakorera ikimungu. None reka nkugire kure gatoya, umuntu uwo ari we wese agizwe nibura n'ibice 2 cyangwa 3. Agizwe n'amaraso, umubiri n'amaraso, nibyo muri ntuza tuvuga ngo fiziki. Ndafite urwagashya, ndafite umwijima, ndafite ubwonko, ndafite iki. Noneho akagira n'ikintu byitwa psychique, cya kintu tudashobora gufata, ubwonko gukunda, kwanga, kugira gute, ku buryo uyu munsi Munyaneza ashobora kurwara igifu, atari uko igifu cyanjye kirwaye, ahubwo ari uko ikimungu cyafashe umutwe wanjye kigateramo igifu. Ibintu bishobora guturuka mu mutwe wanjye bikagera gutya ingaruka ku mwijima, ku mutima, ku mpyiko, ku maguru hose. Ikimungu naho gihera. Icya gatatu, umuntu ku isi yose n'abavuga ko batemera Imana, ntibemera iy'abandi. Ushobora kutemera Imana ya Murindahabi, ariko nta muntu utemera Imana ye. Bishaka kuvuga ngo iyo mvuga Munyaneza yavuga Imana, ntabwo mvuga ubudini, mvuga ubumana, kuko Imana ikurema yaguhaye ubumana. Uri umuntu
ntibishoboka igihe twese tuzi ko hariho gupfa gukira kurwara gupfusha kugira gute n'uyu munsi tuvugana hari umubyeyi wanjye ejo bashyinguye ibyo rero ni ibintu mubwira nti mvana mu madini ahubwo ni uburyo ikimungu gihindukira kigafata rya dini rya gihanga cyangwa rya dini rya gatulika cyangwa rya dini ry'abisilamu cyangwa rya dini rya protestani bagahindukira bagakora ikimungu nicyo nashaka kukubwira ni uburyo rero noneho reka nongereho ni uburyo zisigaye zifata PhD umuntu agakora doctora hano muri Belgique mu Bufaransa muri Amerika akazikorera Harvard akayikorera Princeton akayikorera Stanford yajya mu Rwanda akabiki ikimugu kikamumira agasigara ari hasi y'ubuswa yari afite aba mu nda ya nyina ngiye ngo abyuze umuntu akiga amategeko akayaminuza akabona profeseri w'amategeko akagihangange mu isi yose w'umunyarwanda bakajya mutumira hirya no hino ariko yagera mu Rwanda ikimungu kigafata bya bindi yize by'amategeko kikamugisha ukanagira amategeko yarize amategeko ubwo ni ubuswa duterwa n'ikimungu kuko ubuswa bundi buravurwa abami bacu barabasava yakweretse demokarasi bashizeho bari baraje kwiga ino bari barigeze baza kwiga ino bajya gushyiraho inkingi eshatu zitandukanye zidashobora na rimwe umwami ntashobora kuba umwiru nta muntu wo mu bwiru ushobora kuba umwami nta muntu wo mu bwami ushobora kuba umwiru ndetse byari binategetswe yuko nta muntu w'ibwami washobora kuza ngo ajye kwicara mu bwiru ariko kwa Gahindiro byabaye kuki Gahindiro yabikoze kuki Nyiramongi Nyabavugo yavuze ngo ndashaka intebe njyewe n'umwana wanjye Nkoronko n'umwana wanjye n'umusaza wanjye Rwakagara turashaka intebe ko tujya kwicazwa mu nteko z'abiru muri ndahabi najya ngo nkubwire ko biriya batubwira ngo umwami guso utangwa n'ikimungu yaba umuhutu yaba umututsi witwikira ubuhutu cyangwa witwikira ubututsi turi ku butegetsi bw'ikimungu ubwo butegetsi bw'ikimungu bwitwikira ubuhutu ukitwikira ubututsi ukitwikira ubunyenduga ukitwikira ubukiga ukitwikira abagesera ukitwikira abakono ukitwikira abanyiginya n'ibindi ukitwikira kiliziya katolika ariko byose ni ikimungu. Pierre Munyaneza urakoze kuri ibyo bisobanuro uduhaye. Nongere nibutse abadukurikiye yuko ikiri kiganiro cya kabiri uduhaye kandi cyaba icya mbere cyaba n'icya kabiri akaba ari ibiganiro byatanga uburyo bwo kugira ngo abantu bungurane ibitekerezo baganire hagira icyo bongeraho ku byo uvuze byaba ibyo babona nkawe babisobanure bagira icyo bongeraho cyangwa se hari ikindi kintu bumva bakungura abantu bakurikiye ibi biganiro rwose mikro ifunguriwe buri wese. None rero ngaho tubwire kuko iyo abantu baganira basubiza amaso inyuma ariko ikintu baba bagamije bari ukugira ngo bagere ku minsi ya none kuko iminsi turimo niyo minsi navuga ko ibi ari y'agaciro kadasanzwe kuko niyo abantu baba bashobora kuba bagira icyo bakoraho ibyahise ntawabona icyo bihinduraho ariko nibura byafasha abantu gusobanukirwa haba ibyiza bakabiheraho bikababera isomo haba ibitaragenze neza bikaba byaba nabyo isomo ryo kugira ngo ku munsi wa none bagire icyiza bakora. Iby'umunsi wa none nibyo abantu bafiteho ububasha bwo kuba babigira neza, ibitagenda bakaba babigorora. Niba hari aho ubutegetsi butayoboye neza abafite ububasha abashaka gukora politike yaba ndetse n'abandi bumva bafite ijambo kuba batanga ibitekerezo bakaba babikora berekana uko babona ibintu byagenda neza kurushaho. Ubwo rero ni naho ngira ngo rwose uganishe ku mwanzuro
utubwira wowe nk'umuntu wabitekerejeho igihe kinini wabyitegereje kuva kera umaze imyaka irenga 25 mu mutwe wawe ari no mu mutima ari ibintu bigukoraho wumva wagira n'icyo wabivugaho ariko mu Kinyarwanda bavuga ngo inkoni ihira igihe none nyuma y'iyo myaka yose waritegereje ugacukumbura wumva noneho ku munsi wa none icyo kimungu u Rwanda rwagikizwa n'iki abanyarwanda babana neza bagira uburenganzira buri wese yamererwa neza iyo mvuga uburenganzira tuba dukwiye kwibukiranya yuko kuba umuntu afite uburenganzira agomba no kwibuka ko ubwo burenganzira bwe bugarukira aho ubwa mugenzi we butangirira kuko n'uwo mugenzi we uburenganzira bwe bugenda bukagarukira aho ubwa mugenzi we wundi nawe butangirira bivuga ngo umuntu agira uburenganzira ariko akubahiriza n'ubwa mugenzi we ku munsi wa none rero ngaho twibwirire ubutegetsi bwiza bubereye abaturage ubutegetsi buzira ikimungu wasobanuye bwashaka bute wowe ko wabyitegereje imyaka n'imyaka waha abantu icyizere kingana iki ko ubwo butegetsi bwiza bubereye abaturage bushoboka ku munsi wa none murakoze muri ndahabi narisetse kubera ko umbaza icyo kibazo hari abandi bagiye batanga ibitekerezo ndetse baravuga bati bo bakoresha ijambo ntazi uburyo twasobanura mu Kinyarwanda biraturushya nk'uko repubulika tutazi uburyo tubisobanura cyangwa se demokarasi ariko ikibazo si repubulika demokarasi cyangwa ubwami kuko ni mungu twabonye ko ikimungu mu myenda cyagiye cyambara umwenda wa repubulika umwenda wa demokarasi umwenda w'ubwami umwenda w'idini byaba ari idini rya gakondo byaba ari amadini mazanano ariko umwenda w'Imana rwose uyu munsi ndakubwira rwose muri ndahabi nta banga ririmo ikimungu gifite abasenga kirasenga pe kandi ni na mu gihe gikwiriye gusenga kuko nibura n'Imana yacyo y'ikimungu yanashubije iranagisubiza ikagiha ingoma igihe cyose igihe cyose nta gihe kiba kitari ku ngoma kandi nta n'igihe kitahoze ku ngoma kuko uwagiyeho Kayibanda yagiyeho mu mwanya ateye iminsi 2 ikimungu kiba cyafashe ingoma yabo Habyarimana ajyaho ateye iminsi 2 ingoma iba ikimungu cyayifashe Kagame ajyaho ndashaka kuvuga aka kajambo ndagaruka kuri FPR kuko urambye uti tuvuge iby'uyu munsi FPR ya yindi tuzi itari yagera ku butegetsi yari FPR ya Sendashonga yari FPR ya Kanyarengwe tubazi yari FPR y'ababandi camarade de la révolution y'ababaye mu ngoma y'ikimungu yo kwa Habyarimana noneho bakahunga iyo ngo icyo kimungu cy'ingoma ya Habyarimana bajya gufatanya n'abandi gushinga FPR twese singiye kukubeshya nanjye numvaga ko ari umugisha Imana ihaye u Rwanda FPR ya Ruterimara tito rwose uriya mugabo akwiriye ikiganiro cyihariye n'umwe mu bantu bahagurutse hano bamaze kubona diplome y'ikirenga yanga akazi yanga amata yanga ibyubahiro aravuga ati ngiye kurwana intambara yuriya mwana w'umunyarwanda wahindutse impunzi mu gihugu cye kuko icyo ngicyo tuzakiganira ubutaha ikintu rero ikimungu gisigaye gikoresha ugomba kuyoboka cyangwa ukaba impunzi mu mutima wawe ukaba impunzi mu gihugu cyawe cyangwa ukagerekaho n'ubuhunzi bwa gatatu ubuhunzi buturuka ku kimungu ni butatu
n'ubuhunzi bwo mu mutima wawe, n'ubuhunzi bwo mu gihugu, ushobora kuba impunzi mu gihugu cyawe. Abatutsi ku ngoma z'ikimubu z'abahutu bara impunzi. Abahutu uyu munsi hari impunzi. Noneho mwarangiza mukaba n'impunzi zo hanze. Kandi niyo mugeze hanze, nk'uko nakubwiye ngo amoko ntabwo umuntu ahindura ubwoko, ahubwo akomatanya amoko. Impunzi y'ikibungo ntabwo ihubwa, ntabwo nayikomatanya ubuhunzi, ku buryo bigera ahantu umuntu akaba ari hano mu Bubiligi, akaba ari impunzi muri we, akaba ari impunzi mu gihugu cye, akaba ari impunzi hanze y'igihugu, akaba ari impunzi no mu gihugu cya abayeho, yewe niyo afashe ubwene gihugu ye, abo mu Faransa, umunyamerika, umukanada n'ubundi byose, ariko akagumiza kuba muri we impunzi. None rero FPR imaze kugera ku butegetsi, ihindura logiciel, iravuga ngo Twagiramungu Sendashonga n'abandi amateka atangira muri 1959. Abatutsi bakorewe genocide guhera muri 1959, duhereye aho ngaho. Ibyo ngibyo uvuga nibyo wemera cyangwa uravuga ibyavuzwe n'abategetsi? Wari utweretse akaga nyine kagwirira uwabashatse kugaragaza ibitekerezo bitandukanye n'ibyo bari ku butegetsi, ariko rwose usoza utwereka niba hari uburyo abanyarwanda bakwishyiriraho ubutegetsi bubabereye, kuko ubutegetsi ubundi bwakabaye bukorera abaturage kuko buba bubereyeho bo. Ubwo narimo kubigusubiza ko muri 50 abantu bajya kurwana muri FPR cyangwa twishyikira tutengera gutera, twari tuzi ko ize kubaka ubwo bunyarwanda. Kandi nakubwiye ni n'abantu bafashe rwose bajishinze bakayitubwira, n'abantu nabo ubwabo batanze ibitambo byabo ubwabo, ari ibitambo bya kariyeri y'akazi bagomba gukora, ari ibitambo by'imiryango yabo bagomba gukora. Hatanzwe ibitambo byinshi. Igeze mu gihugu ihindura logiciel, iravuga ngo u Rwanda rutangira muri 1959. Hateye kabiri ihindura logiciel, ishyiraho FPR y'abayoboke n'abatarabayoboke. Mu batarabayoboke hari abahindutse ingwiza murongo nk'uko byabaye kwa Habyarimana cyangwa kwa Kagame, bambe kwa Kayibanda, bari mu bashinje FPR bahinduka impunzi. None rero umuntu dore igisubizo ntabwo twebwe tujya kugishakira mu mahanga, igisubizo turagifite. Ni ziriya nkike eshatu. Inkike eshatu ya mbere inkike eshatu cyangwa se ni amashyiga atatu. Abanyarwanda barabizi yuko udashobora guteka inkono ku mashyiga abiri. Ntabwo ushobora guteka inkono ku mashyiga abiri. Ntabwo ushobora guteka u Rwanda ku mashyiga n'atatu, niba ataba atatu ntabwo u Rwanda rushobora kubaho. Bishaka kuvuga ngo dusubire ku Rwanda rwa gakondo, twubake ari amashyiga atatu. Haba ubutegetsi, le pouvoir exécutif, itavogera le pouvoir législatif, itavogera le pouvoir judiciaire. Niko byari bimeze n'ubutegetsi gakondo. Hari umwami, hakaba abacamanza aribo bari abiru, hakaba urukiga rya gatatu byari umugabekazi. Mwibuke ko umugabekazi byavugaga akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Ariko ibyo bintu kugira ngo bishoboke,
kugira ngo ubutegetsi bwe kuvogera abaparoma, kugira ngo ubutegetsi bwe kuvogera judiciaire, birasaba yuko abo bategetsi bashaka kutuyobora babaza kwikiza ikimungu kiri muri bo, ikimungu cy'amateka. Nyakubahwa muri ndahano, umuntu akaba afite PhD, akaba afite doctora, yaragize akavuga ngo amateka y'u Rwanda atangira muri 1959. Umuntu akaba afite doctora akavuga ngo akaga k'u Rwanda twakazanywe n'ubwami. S'il vous plaît. Pierre Munyaneza, no mu minsi ishize hari bamwe mu bategetsi bavugaga yuko mbese ko kuva 94 u Rwanda rwongeye rukaba u Rwanda rugasubirana bene rwo. Ayo magambo yarumvikanye, hari n'abatekereza yuko u Rwanda rwongeye mbese kuba igihugu koko kuva muri 94 ubutegetsi buhindutse. Ariko rero hari ikintu wari uvuze yuko kuri wowe ngo ubutegetsi bwaba bwiza busubiye kuri gakondo nk'uko byahoze, wari ubisobanuye ngo ku bwami. Ariko nagira ngo nkubaze, muri 59 abanyarwanda bafata icyemezo cyo guhindura bagakora icyo navuga cya revolution n'impinduramatwara, bakemeza yuko ubutegetsi bwa cyami buvuyeho hagiyeho repubulika. Nagira ngo nkubaze niba batarabonaga, ntabwo nshaka kuvuga uko iyo repubulika yakoreshejwe, kuko repubulika ubwayo dukurikije igisobanuro cyayo ni kwa kundi nyine ubutegetsi buba buriho ariko mu by'ukuri bubereyeho inyungu rusange. Nicyo ngicyo repubulika ivuga. Uko iyo repubulika yaba yaragize indi sura, ibyo two kubitindaho wabisobanuye byumvikanye. Ariko nagira ngo nkubaze, muri 59 haba impinduramatwara, si uko babonaga hari ibintu bitagendaga neza? Mu yandi magambo, ubutegetsi bwa gakondo wavugaga nta kintu wumva koko bwari bufiteho inenge, bwari bukwiye kuba bwakosorwaho? Muri ndahabi ikibazo cyawe ndagihera ku musozo, kuko cyambere cyo ntabwo ndakubwiye ubutegetsi bwa gakondo mbere yuko bumungwa n'imungu bwihaye amashyiga 3, bwiha n'itegeko nshinga ryabo ry'icyo gihe ryitwaga ubwiru code historique. Ariko ubwo butegetsi bwihaye iyo amategeko bugiye kugenderaho nibo ba mbere batayubahirije, kandi cyababujije kuyubahiriza ntabwo bwari ubuhutu, kuko yari imiryango ibana ishingirana yabanye akateritwari kose bagiye bunguka bakungukiye hamwe. Duha urugero utubwire uti, ucishirize utubwire uti mbere y'umwaka uyu n'uyu icyo gihe rwose u Rwanda rwari ruyobowe neza. Ntaho mu mategeko tubibona. Ni ukwerekana ngo ubutegetsi uretse kuri icyo gihe cyababwimba batanditseho ibintu byinshi, ariko ubwo twatangiye kubona mbere ku ngoma ya Gahindiro, nuko naho ngaho nahereye ntegura iki kiganiro, amategeko bari bihaye batayibari. Icyo nashaka kwerekana ni kimwe, nuvuga ngo nuko mbabarira Pierre Munyaneza, kuko abadukurikiye dukwiye kubafasha kumva neza haba ibyo wowe wemera ariko haba n'ibyabayeho koko. Nagira ngo nkubaze, ku ngoma ya cyami hari igihe abanyarwanda bigeze kuba bayobowe koko mu buryo bwashimwa hatari akarengane? Hari aho watanga urugero? Ku mateka tuzi ya cyami kugeza uyu munsi ntaho tubibona, azwi ntaho tubibona. Icyo tuzi nuko bari abantu, kuko ikintu tukumvikane muri ndahamwe, niyo tugeranyije mu bihugu byatubanjirije nk'Ubugereki cyangwa bwateye imbere, buri teka hari abantu bagendaga bashinga akantu kamwe mu gitondo, abandi bakongeraho kandi, kugeza igihe n'ibi bihugu byubatsemo icyo twita demokarasi yabo. Uranyumva? Ibyacu rero ntabwo nk'uko urabona batangiye aho nabo ku bibazo bikomeye byari bifite
baravuga bati ibi bintu byo kugabanya imyanya urumva ko ikibazo cyose gituruka ku butegetsi ibi bintu byo kugabanya umwanya ubwo bitagenda neza reka twishyiramo itegeko ryacu nshinga ariryo bise code historique ubwiru tujye tubyubahiriza kugira ngo dukemure ibibazo aho rero nakweretse ko ibya mbere ni ukuvuga ngo ntibyagendaga neza ngusubije turafite ibitekerezo byakubaka u Rwanda rwa none rwiza duhereye mu bitekerezo byabayeho ubwabo icya mbere baduhaye inkike eshatu zijyana n'amashyiga atatu nibyo ariko ntabwo dufite urugero rwiza bo babyubahirije uranyumva bivuga ngo nk'uko abami batekerezaga ni nk'uko imigambwe amashyaka atekereza kuva kuri FPR ukayishyira ku mashyaka yabanjirije ndetse ukajya no muri za porogaramu za opozisiyo irwanya FPR uyu munsi harimo u Rwanda rwiza ariko ikibazo ni ukuvuga ngo urwo Rwanda rwiza mutubwira hari amashyiga atatu nyakubahwa perezida yavuze ishyiga rya mbere yavuze ngo ni urukundo irya kabiri aravuga ati ni ubutabera irya gatatu aravuga ati ni ukuri amashyiga atatu ikintu rero wenda kugira ngo ibintu bitumvikana nabi nta rugero rwiza dufite ingero mbi ariko izo ngero mbi zatubashisha uyu munsi kubaka u Rwanda rushyashya kuko no kuva ku ngoma ya Yuhi Gahindiro twahereye uyu munsi nabo bararushakishaga none mbabarira nguce mu ijambo Pierre Munyaneza tubwire noneho kuko watweretse yuko kugira ngo ubutegetsi bube bwaba bwiza habaho ubuyobozi bwiza ari uko za nzego eshatu buri rwego rwaba rufite ubwisanzure bwaba ubutegetsi nyubahiriza tegeko bwaba ubutegetsi bw'ubucamanza bwaba n'ubutegetsi nshingaamategeko buri bwose bwisanzuye yuko bwakunganira nanone igihugu kikayoborwa neza ariko rero tubwire noneho inzira wowe ubona abanyarwanda bakwiye gucamo kugira ngo bagere kuri ubwo butegetsi babashe kubushyiraho icya mbere cyo ni ukudapfobya amateka mabi wagize n'ingaruka yagize kuri buri munyarwanda wese nk'uko nabivuze nabwiye ko jenoside yakorewe abatutsi ikaba yaremewe n'isi yose ari agashami kamwe kemewe n'isi yose ndavuga kemewe n'isi yose bishaka kuvuga ngo hari n'izindi za jenoside zakorewe buri munyarwanda zakorewe ubwoko runaka abakono abega abazigaba abahutu abatutsi abayenduga abatwa n'abandi zitemewe n'amahanga ariko zemewe zagize ingaruka kuri buri munyarwanda kandi nazo zikwiriye kubukwa guhera kwa Ndabaga kugeza uyu munsi inzira ya mbere rero akira u Rwanda uko ruri amateka y'u Rwanda tuyakire twe kuyapfobya twemere tubyakire ko ingaruka mbi zangizeho Munyaneza zitanyibagiza ingaruka z'undi munyarwanda uwo ari we wese zamugizeho nk'uko nabivuze mu gihe gishize naravuze ngo umunyarwanda wese ni u Rwanda umuhutu ni umututsi ni umutwa ni umututsi ari umuhutu umuyenduga yabyemera atabyemera ni umukiga atabyemera ni umunyenduga ibyo rero niyo ntambwe ya mbere s'il ndasaba abantu bafite za PhD bafite za doctora babayoboke cyangwa bari mu bagize inyangarwanda nuhere ku nyangarwanda kugirwa inyangarwanda bigomba kukwambura ubunyarwanda ibyo rero dusubire dushaka ibisubizo mu muco wacu nizere ko nkumva neza ko abo uvuga bagizwe inyangarwanda mu by'ukuri bashobora kubyitwa gutyo
wenda ari nabyo none rero ndagira ngo nkubwire ko iminota irangiriye aho ngaho nanongeyeho n'indi Pierre Munyaneza ndagira ngo mbwira abadukurikiye ko nubwo tugiye kuba dusubikiye hano ko ibitekerezo byawe bitarangiriye aha ko kandi n'abandi banyarwanda bashobora kuza kuri iyi mikoro bakagira icyo bavuga ku mateka y'u Rwanda bakagira icyo bavuga ku nzitizi w'isi kimungu ubutegetsi butanogeye abaturage butakoreye abaturage ahubwo nk'uko wabisobanuye ubutegetsi bwagiye bugira imvugo idafite aho ihuriye n'ibikorwa ari byo wise ko byamunze igihugu ibyo byose rero byabaye inzitizi ku kubaka igihugu cy'u Rwanda wabyerekanye kuva kera cyane kandi werekanye ko ari no kugeza ku munsi wa none abazaduha ibitekerezo rero uretse no gusubiza amaso inyuma kuri ayo mateka y'u Rwanda abantu bareba imvo n'imvano y'ibibazo u Rwanda rwagiye rugira kugeza na n'ubu ariko ikizaba kigamijwe ni ukureba ibitekerezo abantu batanga kugira ngo umuti nyawo uboneke abanyarwanda bose bagira uburenganzira ku gihugu cyabo bakunda ubwo rero unyemerere dusubikiye aha ubutaha ndatekereza ari nk'umwaka utaha rwose kuko turi kuwukozaho imitwe y'intoki tuzaba turi kumwe yaba nawe Pierre Munyaneza yaba n'abandi bose bazabishaka kugira ngo abantu basubukure iki kiganiro aho twari tukigereje noneho abantu bungurane ibitekerezo yewe nibiba ngombwa no kujya impaka bizabeho ariko ikigamijwe ari ukugira ngo abantu bagere ku bitekerezo nyabyo ku bitekerezo byatuma u Rwanda ruba rwiza kurushaho ngushimire rero Pierre Munyaneza iki gihe cyose wagiye uduha kugira ngo udusangize ibyo wowe wanyuzemo ibyo witegereje ibyo wakozeho ubushakashatsi ahasigaye tunararikire rwose abantu bose bumva bifuriza u Rwanda neza ko bazagira uruhare mu biganiro tuzakurikizaho ndagushimiye cyane rero Pierre Munyaneza twaganiraga uri aho ngaho mu Bubiligi ndagushimiye muri ndahabi kandi umunyemerere nifuriza abanyarwanda umwaka mushya muhire mbibutsa ko ari twese tugize umuryango nyarwanda kandi ko ibibazo by'umuryango bibonerwa ibibazo by'umuryango bibonerwa mu muryango ibibazo by'umuryango bibonerwa ibisubizo urakoze cyane rwose natwe tukwifurije kuzasoza neza uyu mwaka wa 2018 tukwifurije kugira umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2019 kandi ni nako tubyifuriza abadukurikiye n'abanyarwanda mwese turabifuriza rero gukomeza kumererwa neza aho muri hose naho ubutaha